Byari biteye ubwoba, twumvaga nta n'umwe uzataha amahoro, ariko nta musirikare ujya umanika amaboko ku rugamba. Twarariginze. Se batubwira ko tuzahurira hano, nkambona nta wundi muntu mpaba. Twebwe ko se ari njye wazindutse ra? Ariko uko byagenda kose uyu munsi ndakinjira, nizere ko ari njye muntu wahabanje bwa mbere, ndetse nkuba fanda ahansanze agahita anyihera ipeti rya mbere. Musore waje se? Waje, salamu. Nawe ukigiyemo se? Kugera amaze. Nakubona ako karere umbwira ngo uri ku biro by'ubutaka, mbazi nzabasanga hano. Inshuro zose nakoze sha, ariko uyu mwaka ntabwo bari bunsige. Gusa abajama banjye twagiye tujyana bakagenda ngasigara, bakagenda ngasigara, ariko uyu mwaka si ureba ko nazindutse n'ibyanjye byose nabizanye. Numva ikindi fanda ari bumbaze, ntagansiga uyu mwaka. Narakaye, nanjye ngomba kukijyamo mbere nahereye dore. Asha we, menya gukererwa harakwiye kuri fanda, kuko fanda ari heza isa mutanga mu kibuga ari wowe. Ariko nanjye nibyo nari ndi kwiyumvira. Nagize ngo ngiye muturuka hamwe. Cyangwa muraziranye? Bakubwira ati njyewe ku rubyiruko. Wamenyana na fanda. Kandi wowe kandi n'inzobere. Iriya ni inzobe y'imetisi, Inzobe y'abasirikare ni ikimera, iyi niyo nzobe y'abasirikare, ahubwo wowe ntabwo ubizi. Ngo yaratamiye igitondo. Kuko si ari heza aribyo bintu. Fanda nawe arimo aradutinza kandi ntabona ko amasaha yafunze. Kandi twe nk'uko twazindutse tuzi mu gisirikare. Noneho muzi n'iminisitiri ndi n'umusharameri maze kubaka ubu nsize nikopesha ikibanza muri karitsiye. Naba nawe ko njyewe, ariko navuze ngo imodoka ndahita nyigura ariko. Navuye nubaka. Ubona ko nzahita mbishyura. Ubundi umuntu ashaka Nasize. Ibintu wambaye ni ibiki? Ibintu wambaye ni ibiki? Ubu si ibi bintu, akazi wazamo urakazi, urakazi wowe. Ibi ni ibiki wambaye? Afana, aka ni akamahirwe n'imigisha. Ibi bintu wazanye hano urabizi wowe? Kera vuba, mwese mukore imyenda y'ibintu, mukore vuba mwihuse. Akazi wazamo murakazi? Yes sir. Murakazi? Yes, sir. Mugire vuba, murakazi, nta mikino ihari. Yes sir. Murakazi neza? Yes sir. Mugire vuba. Turahari. Akazi kababikiye. Gasana, noneho banza ubwire rero dushyikize twese, ubu igisirikare ni icyacu. Ubu dore ubu ngubu aba bafande bose bagize ubu ngubu barigize baramabuye ngo ntabwo ngomba kuba afande, ubu ngubu turahari. Ubu noneho ngiye kwita nyiri amanyenyeri nk'igihumbi. Mpobera. Ubu ngubu umva ndakubwira, buriya turaharahetse kwa nuzi. Ntabwo utegereje. Ndabona n'indirimbo, reka nkumvishe sasa noneho. Ufite u Rwanda. Gasana. Reka. Abagabo bakoze ikosa. Dore ngo baje. Ntabwo mba ndi kubona iri kosa bakoze iryo ari ryo. Banshyirire mu kazi. Ubu mwakoze ikosa mwebwe. Yes, of Mwakoze ikosa ubu ngubu. Mwakoze ikosa. Mwakoze ikosa mwebwe. Mwakoze ikosa. Mwakoze ikosa. Yes, of course. Mwakoze ikosa. Yes, of course. Ntabwo ndi kubona ko mwakoze ikosa. Bano bagabo bakoze ikosa. Banjyanire mu kazi. Umva rero, umwe kuri umwe duhure mu ishyamba, mwese babwire mu ishuri mugiye gukora. Mwakoze ikosa. Yes, sir. Duhure mu ishyamba. 1 2. Yes, sir. Duhure mu ishyamba. Gira vuba, gira vuba. Urajya, gira vuba. Duhure mu ishyamba. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. Iri shyamba uraribona ute mani? Siko batuvirinze mani. Ishyamba rirakanganye mani bro. Iki nicyo bita ikosa man, iki nicyo bita ikosa ariko. Wowe uraribona ute? We nabonye kare uri seriye bya danje, wewe byakugendekeye bite? Ibintu njye nabijemo mbishaka man. Nabonye uri seriye bya. Ndi kubona ntazi ndagusubiza ubu nta ntare zirimo. Inyamaswa zo zirimo. Nta mbwa zirimo mwana. Ariko man. Tugomba kubirangiza man, tugomba kubikora, bigomba kurangira. Kandi ugize ikibazo man. Ariko rino shyamba rirakanganye. Rirakanganye wallahi. Amani wowe ufite ubwoba kandi bino bintu bibizanyemo ubwoba man. Kiriya kirazamutse. Wanapfiramo bizanyemo ubwoba. Ngikiriya. Sha, yewe ntabwo nzabivamo pe. Bamaze mubiri brother, sibyo? Urabizi neza hano twaje muri mission. Yes. Kandi nubwo bari kutubona nk'abantu batazi ubwenge, genda amaze kubona bari abantu ari akagambane cyane. Ako ni gute afande ashobora kohereza abasirikare ngo mugene gutyo, umuntu agafata abantu akabohereza mu ishyamba nk'iri ngiri? Nta n'imbunda duhaye. Nta n'imbunda. Ubusobaye n'inifomo twambaye. Ngo nimugene ngo nta nifomo zikenewe ngo amabandi abajura ngewe. Kandi njye narabikubwira ngo sinshaka kuza hano hantu ukabipinga. Ihene zanjye sha. Sha. Wowe babajwe n'ihene wakicucu, urabara kubabazwa n'ubuzima kano kanya ubu buri mu mazi abiri ngo babajwe n'ihene. Mama wanjye. Nturi umusazi. Wa mushiri wanjye. Wese. Ubu ngubu ntabwo ari gutetwa cya gihungu ni cya. Ahubwo nyine we bagirwa yuko uzongera no gusubira mu rugo kuko byarangiye dushobora no gupfira amahanga. None ariko uzi ukuntu bimeze? Nabigenze gutya ntwe tumere ubwenge. Tubabe mutubazi. Kuko buri ariko buri ariko mutera agasitori. Ureba kuri nabaye. Uziko natangiye gutereta wa mupande. Namuteretse anumye amazi cabo. Namuterese nkabona arashaka kubyemera. Nkamuhabiza akankubita inki. Kugira ngo mwigire inshuti turebe ukuntu yadukura muri iyi shyamba. Uriya n'ubu nari mbizi neza. Akikubona. Ndajya kubona ngo wowe ngo ngwino. Ko atari yaduhamagaye. Murabona nabibonye ukuntu yakwirebeshwaga akazamura amaso akararembura aje wacu agifana kimwe cy'ibigofero. Ankabona ngo bamuretse ngo ngo genda unzanire amazi. Urangiye mbibona gutya. Ariko ubu rero sasa ubu rero. Ako numvishije yuko batujyanye ngo ku birindiro. Ngo buri muntu wese ngo bagiye kumuhereza ngo ahantu agomba kurindira ngo yicaye. Ibaze niba dutandukanye iri shyamba ko ntabigiramo. Mwana wa mama reka. Byakuye ngo badutandukanye muri no shyamba turi muri shyamba. Yatwubaka muganga. Man keretse baduhaye kibari man natwe tukigira mu rugo. Bari kirakenewe ariko. None wafanda ndakubwiye muri no shyamba harimo magini. Abageni urayazi? Wayabonye? Maya muhena niyo bita siri wasajya, urarizi? Hari n'uwo muhena witwa tura wansi. We wagabanyije amagambo. We petit grand frère, we ntabwo wayibonye. None muye n'inkende ivuga, uzi ko inkende ihagarara gutya bati njye banyita inkende, njye ndi inkende. Se wagabanyije amagambo, ibyo ntabwo byakumvikana. Bakubwira ati Nyine gabanya amagambo, harimo gabanya amagambo. zivuga. Ntacyo uragenda, sibyo? Urabizi neza buriya twahoze mbikubwira, njye naragukunze kabisa. Mama, mama. Ariko hari igitekerezo nari mfite, sibyo? Urabona twebwe iri shyamba n'uwo mwari tuzanyemo uri mushyashya, ariko twebwe twari dusanzwe tuhatashye. Niho twatashyaga. Dusanzwe tuhatashye n'inkwi, dusanzwe tuhazi. Wanije imyenda nkajya kureba yuko najya guca amapera hara, kuko tugiye twambaye inifomu byagaragara neza ku buryo twazana umusaruro mwinshi. Tukanamuzanira. Tukazana umusaruro mwinshi niyo wadutiza dutiza ibi byose. Noneho grand frère, Ntugire ikibazo, ntabwo n'ahandi twataze ibitoki byaranahiye. Hari n'ahantu twataze n'amapera. Imineke. Imineke n'amavoka. Rero wowe subira mu kazi, ujye kureba abo bantu, nsigare mvugana na mukuru wawe. Noneho buriya fandi. Gira vuba, agabanya umunwa. Umutekano ngiye ni wose. Ihute. Harabikubwiye rwose, ntugire ikibazo rwose. Ubona ndi umusore mubi ku buryo tutakunda? Ndasebetse se? Erega nubwo naze hano mu kazi, ariko ni umusore mwiza. Twava n'ahangaha mu ishyamba nkagenda nkakubeshaho, nkagutunga, kandi nta kintu wazambura. Bitekerezeho wumva. Ahubwo wowe nizo myenda nyihereze petit frère yirukanka ajye ko kureba ibyo turya, kuko buriya yahoze ari umuhigi, atuzanye n'ahantu twataze amavoka byose, kuko urabizi ntabwo wagenda, aragenda yijijishije, wenda ahinguke mu bandi basirikare bagira ngo nawe ko ari umusirikare, azane ibyo kurya twirire. Noneho njye ndahita nyimushyira, ngaruke tuganire, nkubwire uburyo rwose nzagukuramo hano kandi nkazakubeshaho mu buzima bwiza. Ndi umusore mwiza, mfite amazu, mfite ama etaje, nta kintu nari mbuze usibye ko numvaga nshaka gukora igihugu. Uko mission zose zagenze neza, urabona icyerekezo turimo tukigeramo. Abahungu bose nabazanye kabisa. Ikibazo kiri kumbera imbogamizi, abahereje afande wa mugore wawe, niwe wabajyanye mu ishyamba, hari ibintu bari gukurikirana. Ariko aka kanya ikibazo kiri kongeraho ni iki ngiki: ahubwo sinzi ahantu mwabatoraguye. Ugize ngo iki? Uko bimeze kabisa. Nizere yuko utanyinisha. Urabizi neza ko uriya wari umutego twari twateguye, kari akagambane. Ni gute wowe utinyuka ugatuma umugore wanjye agenda? Ntabwo ibyo mbyumva. Afande, bino bintu urabizi ko wambwiye yuko tugiye gushaka amabuye y'agaciro muri iriya shyamba. Ikindi cya kabiri, wambwiye yuko ngushakira abasore bashoboye akazi, abasore ndabazana. None utangiye kuvuga ngo nashyizemo umugore ngo mu kazi, kandi umugore wawe n'ubundi ari ashinzwe akazi. Kuki wamuhaye iniforume mbere yanjye? Ntabwo wari wizeye yuko agomba kugenda agakora akazi neza? None harwanya inifomu? Akazi gakoreshwa n'inifomu cyangwa gakoreshwa n'umuhati ufite wakujyanye cyakujyanye? Afande, urabizi neza yuko uriya mukobwa ishyamba rimenyereye. Uzi imyitozo nari maze iminsi imuha mu mashyamba. Urumva yuko nagombaga kumuha iriya kosi niyo ya nyuma kugira ngo ndebe ko bariya basore bazabacyura amahoro. Kandi wibuke ko amabuye y'agaciro nibamara kuyabona, n'ubundi njye nawe tuzagenda tubacyure. Ndakeka duyu uri mu ishyamba atazabona, cyane ko uriya mukobwa afite imbunda. Reka nkubwire, nta kintu na kimwe washobora kumbwira umbwira ngo umugore wanjye yagiye mu ishyamba. Ese utekereza yuko hariya hantu ririya shyamba ari iry'inyamaswa rigizwe n'ibintu bibi gusa, imitego mibi yose, kandi dukeneye iki? Amabuye y'agaciro. Afande, none dukora iki ko numva uri kwikunda? Umugore wawe mukureyo, abasore basigaye mu ishyamba bonyine babicireyo. Icyo kintu cya mbere. Tubase Akubaga bapfire. Nkeneye umugore wanjye. Sinzi nimba uri kubyumva neza. Afande, birakomeye. Afande, ibintu byahinduye isura kubera yuko ka gahungu ka kandi gato gato gatera amasiporo menshi twafashe ngo kazajye katunekera bariya basore. Urabizi ko kaje kifata nkaho nako kaje gutangira imyitozo, ariko njye Ndamwizera cyane. Nkimara gutirimuka natunguwe, nabonye asigaye atereta amabuye. Kuki? Bahise bajyana, ndavuga ni wenda Ibyo bintu mvuga urabizi cyangwa urimo urashaka gusebya izina ryanjye? Se niki? Ndavuga nti oya, wenda bufana. Ibyo bintu mbwira ntibishoboka. Nizere yuko utari kunsebya. Nibyo, niko bimeze. Cyangwa ugamije gusebya izina ryanjye. Kariya gahungu ukitondera fani, kuko ubwanjye ibintu nabonye, urabona nakase ngeze ku izamu nkajya mbareba neza, mbona uburyo bagiye bameze bintera ubwoba. Jyewe ndavuga ni bino bintu ntabibwiye fande naba ndi umupagasi gito. Ntabwo ibyo bintu bishoboka aka kanya. Aka kanya ndagiye. Ujye Ngomba umeze kugarura gutyo. umugore wanjye. Umeze gutya, Nicyo Fande. kintu cya mbere, niko Oya, gaciro ntabwo kanjye. wagenda umeze gutyo, Fande. Ntibishoboka. Ntabwo wagenda umeze gutyo rwose. Wapi, ntabwo bishoboka. None nta n'intwaro witwaje? Ntibishoboka, n'ubuzima bwanjye nabuhaburira, ariko umuryango wanjye, rwose mbabarira wigira. Umudamu wanjye nibwo butunzi bwanjye. Sinshobora gusuzugurwa ngo abariya baginga barinde iyo banyicireyo n'umugore. Ugenda ririya shyamba. Utekereza yuko hariya n'abagiyeyo batazagaruka? Ko ririya shyamba twavuze ko ari agatego, none uryiyahuyemo. Tugende. Iminota 2 gusa. Iminota 2 nkaza tukaganira. 2 yonyine uba uyigaruje. Ndaba nyigaruye, ntugire ikibazo, ndaba nyigaruye kandi ndabizi neza ntabwo uzanyinuba, ndagukundirika. Ubona ni mwiza umwe. Sawa. Twakundanye rero, sibyo se? Urabinyemereye ko twakundanye? Nabyemeye, ariko ntibivuze ko mu kazi ugomba kubigaragaza. Nzajya mbigira ibanga nyine, ntabwo nzambibwira abantu bose. Sawa. Ngaha tugende neza iyo myenda rero. Eh man, ariko hari abaginga ntari kubona ubundi. Bafande. Eh, bafande Fande bariya kabari. Aho bari abaginga ni abagome. Muginga abagome, ugenda aragenda akirira, wagira ngo twe ntabwo turi abantu man. Ibaze kuba Tumaze amezi tumaze angahe amezi angahe? ishyamba, nta byo kurya, nta ki. Ngaho ibaze kweri ngo bari Cya abaginga. kigoryi ubundi kigufi. Kindi kigufi gifite ibintu. Cya kindi twakoranaga, cya gifite ubugoryi bwinshi, icyo kintu. Cya kindi se? Ujya ukibona ukuntu gikururana na fande wabo w'umukobwa. Wa mukobwa muremure ufite Urangiye agasura uriya mufande. ameze neza. Uriya mufande niko ariko ubu uko ngira urabona ko ari mwiza, kiriya kigoryi kigufiya. Aho kiriya kigufiya bundi njye nicyo mba mbona kitari sawa, kimwikuraho, kikamwikuraho, numva uriya mukobwa iyo yaje no kutubwira ko tutari burye, njye numva nta kibazo. Numva nta kibazo, ariko iyo mbonye aseka na cya kindi kigufi yo mpita numva mbona. Ikigoryi ngo ni nyashya, ngo igikuri, ngo umugufi, ngo garafurere, ngo ibiki, eh? Ariko mwari munzi se aka kanya njyewe ni Matangwe Général, vuga Général. General Fat. Avuze nde? Uvuga nkwanywa itabi, avuze nde? Nta soni, babatumye gukorera igihugu, muza mu bushajwe, mwemera abagore, ubujajwe ni ubw'abagore. Aha kandi ngo nijya afande wanyu, mugendere ku itegeko mbahaye. Yes sir. Muzi ko imyenda yambaye se? Oya Fat. Uri muremure. Oya Fat. Utayambaye se? Ngo nayikoreye Fat. Urabona itambereye se? Ura gato Fat. Urabura gato. Irakubereye Fat. Banza usome kuri iyi nkweto yakabizu. Fat. Iyi nkweto urayizi? Ndayiza Fat. Bayita ngo iki? Ni Timberland Fat. Cyakwiha kabizu. Uyu ni chérie wawe. Fat. Ni umugore wawe. Fat, umugore w'umukara. Kora ku matama ye wumve. Fat, reka reka. Yakabizu rero. Reka reka, mba ndagarukimirana, ntabwo nasoma inkweto. Ntabwo wasoma inkweto? Ntabwo nasoma inkweto. Ushaka gusoma nyirayo? Iyo sura. Cyangwa ushaka gusoma nkeri? Haguruka imbere, sura moja. Yesa. Warahaze urwunge. Ibyo mvuze ngo ndi kubeshya. No sir. Kubeshya. No sir. Wanywaga urwunge. No sir. Warenguka inyanga zari zarakubaze. No sir. Numva uri kuvuga ijwi riri hasi. No sir. Eh? No sir. Ntabwo nkumva. No sir. Akanya ndi general. Yes sir. Iraka rya general uzi ko riba rimeze. Ye nikumbure no mu rugo. Nge ndishakira kwigira kureba abavandimwe. Nikumbure mu rugo. Wazanywe nande? Eh? Wazanywe nande? Narizanye afande. Warizanye. Eh. Ndabona n'iwanyu ngo ujye ubakumbura ubareba. Maze kubirambirwa afande. Isafari ubundi tuzatangira kurya neza ryari? Kurya neza. Igihe uzaba wapfuye. Nabi. Ese umupfu ararya? Uzabona guhaye. Ntabwo urabona umupfu arya. Ntabwo urabona umupfu ari kurya. Ntabwo ndakubona. Ntabwo ndamubona. Ntabwo ari wawa, ntabwo ari wambona. Ntabwo ndamubona. Ufite ikigori cyawe. No sir. Nshaka kuzakubona wapfuye rero nkabona uri kurya. No sir. Cyangwa iyo monya bizakurya wa muginga we. Eh? Nshaka kuzabanza nkabica. Isafari ntabwo watuzanye ngo dukore akazi. Bazanye mukora akazi muri bazima cyangwa muri abapfu. Ushaka no kurya ariko. Ushaka kurya. Imana reba nk'ukuntu mbona. Kurya. Ngo nawe ukeneye ibiryo. Isafari. Niyo ngano yawe. Bisaba kuba wariye abantu. Nyine ura hasi. Mugenzi wawe akeneye ibiryo. Wenda ngo no hasi. Ndashonje afande. Ushonje. Inzara iranyishe. Wenda wahekenye. Nawe urye kurya. Baduhaye inkoko. Ibyo nababwiraga. Ndi general. Majoro. Yes sir. Eh? Sir. Nshaka kuzabashyira mu gisirikare gikomeye. Yes sir. Mukava aha ngaha. Ariko utatwisha afande. Ntabwo nzabica. Uri kumva? Nk'ubu ngubu nshaka kuzabanza nkica umwe muri mwebwe. Yes sir. Nkamuvana kuri iyi si ari muzima. Nkamujyana ikuzimu. Yes sir. Ngiye kureba mugenzi wanyu. Muvandi. Niwe general. Uyu ni general. Vuga general uyu nguyu. Generali wowe. Oya! General uyu. Wowe. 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 Wowe general. Wowe. Niwe general. Azatugeza kuri byinshi. General uyu. Wewe wa muginga we. General. Afata. Ndawicara hasi. Iyo. Niwe Cara hasi vuba vuba. Niwe general. Ndakwambitse ino myenda. Niwe general. Gira vuba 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 vuba. Ndakwambitse ino myenda. Niwe general. Ndakwambitse ino myenda. Buriya rero ari ukuntu wabyoroshye. Kuramo byose n'ipantaro. Reka tubyoroshye. Ndakwambitse ino myenda. Ari ukuntu buriya mu rugo nahasize inka eshatu. Zikamwa kari. Abandi bagenzi banyu bari hehe? Afande. Abandi bagenzi banyu bari hehe? Bagiye afande. Afande. Buriya mu rugo. Uyu nguyu ninde wamwambitse imyenda? Ntabwo tubizi afande yari yatubwiye ko yarikoreye. Ceceka. Sasa rero wa kigabo. Uri kubona ariya mazi ari hariya? Ndakumva fana. Ariya mazi yose ugiye kugenda uyakamye? Asa ubundi wabaga muri iyo shyamba. Nari ndi hano mu mwitozo afana. Uyu musatsi ni w'abahungu banyu. Yes afana. Twagiye ku mazi genda uyakamye. Simama cyo we. Afana. Genda muginga. Ntabwo urahaguruka. Ndahagurutse afana. Tugende ukamye ariya mazi yose. Umagaze afana. Haguruka we juu. Simama cyo we. Fast. Kuramo vuba vuba.